Noneho bavuze ko nta muntu uzarenga mu rugo rwe atambaye agapfukamunwa. Kankambare, noneho hagira uharenga. Kabinyamwuga abana, uharenga ndamumenya. Banguka, nakubonye, ngwino. Gitifu, umuhanda mugiye gukora none wose? Banguka se nyine, reka amagambo. Mugiye Nyuma aho gukora ngaho umuhanda? Gusa agapfukamunwa ka kari. Jewe bari bantumye mu mujyi, bambwiye kumwambarira mu mujyi. Mu mujyi nibo bonyine bagomba kwirinda se? Oya, kandi bukambarira ariko. Carare yapfa kukabona. Ko se sha, ubundi ni papa wagusizeho? Bita umenye ko papa ari umupolisi, ukomeza kunsakuriza ndakurega. Ko baguhaye inshingano ukiri umwana? Ndakurega. Rwose. N'abandi baraza. Niba ari na so wagusizeho. Nakubwiye ngo icara hariya. Ariko uri gukambarira mu mujyi. Ndakurega kuri papa, umenye ko ari umupolisi, ukomeza gusakuza ndakurega. Se mwana, nuriya mwana namwe wabicaje kubera nta gapfukamunwa, sinako mutaba mumeze nk'imirambo. Ababona noneho banza abana bakubise, sibakoboye ko bareba nabi. Nawe mwajyaga mu mujyi ko yemwa? Ubu se ko nshinye twatuboneye, ndakureka tubaye ko ngensa nabi, ndakabona nawe ngira ntibajyaga mu mujyi. Nuriya winyonga kuri usakuri uramuhagarika, nze nanjye ndebe noneho imbaraga zawe zigarukira. Gabanya ibigambo. Nuriya uramuhagarika ugenda. Nakubwiye ko papa ari iki? Umupolisi. Ceka Yaguhaye rero inshingano ukiri cyangwa- umwana rwose. Ndakurega. Akura ntumuhagarika tu. Umva mbwa, hagarara, gira vuba, hagarara, nta soni, umuntu ungana nawe asohoka mu rugo nta gapfukamunwa wambaye. Utanicaye waba ufitemo ikimenyane. Ngewe mpagarare? Ndakubwira ati nimba nta gapfukamunwa ufite, icara hariya, gira vuba. Ariko Se muko noneho waje kujya ko natwe twari ubundi uru Rwanda nta muntu n'umwe utazayobora. Ngewe Viki n'ubushongore n'ubukaka, ngewe nicara aha hasi muri ibi byondo. Byose urahicara. Ibi byondo aha hasi. Nakubwiye ko papa ari iki? Umupolisi umukore ushatse Ntaho waza ukicara. nicaye. Twe Icara twahiwe cyangwa maze. muhamagara aza gufunga. Ahubwo nta mpamvu ufitemo aho. Icara, gira vuba. Umupolisi. Ndakubwira ati icara. Umupolisi, twe twahiriwe, dore nawe abona. Ndagukubita mukobwa, ntuzane agasuzuguro, ndagukubita. Icara hariya, gira vuba, ndavuga ngo icara ayo mwigize. Icara, gira vuba, ahubwo ukwe muri ibyo bintu uri kureba mwigize. Icara se nyine, icara. Shaka ko zungoreye umutsanye n'umukobwa muko, icara rega, nta kibazo. Icara, ahubwo kuba muri ibyo bintu turebe ko nawe utabaye nk'aba bakobwa bagenzi bawe batugenda ngo sinakambara, sinakambara, ngo simpumeka, ko nkambaye se ngewe napfa? Kuramo, gira vuba, mwigize. Reke, reke, iki ni iki? Iki ni iki? Wari ugafite. Ambara, gira vuba se nyine, nta soni, kakagendana mu gikapu, nta soni, ambara. Aho ubundi kuri kumbwira cyane bo ko ntako bambaye. Nakubwiye ati ambara. Siyo mpamvu twicaye hasi. None bicajwe n'iki? Simba nagiye. Ambara, gira vuba, mwarasa iminwa ngo mufite iminwa Ubundi wowe myiza. uranshakira iki? Si kuvugana nk'umuntu wenze bigatemba. Umushiha wawe n'ubundi. Petit frere, nubwo wenda bagusigiye ubuyobozi, waretse tugaterateranya, tukaguha n'ay'icyayi tukigendera. Naba ndiye ruswa, nicyo ni icyaha. Ahubwo kanze mpamagare papa. Ako se ubu watwumvise? Kanze mpamagare papa, wowe n'agasuzuguro kawe. Kanze mpamagare papa azahita abatwara nze Umva. mwigize. Ahubwo se shaka umukobwa, usibye kode bari bakizemo, ndakambara mu mujyi ngo sinanagafite. Wabyihoreye se? Ngewe narinze kugashyira muri iki Mwe ntabwo gikapu. mufite. Dore ngo ni ibi narengeraga ngo izi maquillage natwe. Njye bari bambwiye ko ari mu mujyi ntibukambare. Nubwo naburanaga se, ngenda biyobewe ko kuva mu rugo utakambaye, nubwo se shafata Agiye nagaruka. guhamagara imodoka, buriya ndabizi. Ahubwo uzi ikintu musabwa? Mva abakoboyi, mva nkubwize ariko umpaye nimero yawe nkazanaguhamagara. Niba mugafite Urabona cyangwa ni umwanya wo mutaragafite. guhana amanimero Reka n'amasaha musimbuka tumaze. arajya kuza mwaretse gusa, ubutaha mujye mujyana mugafite. Ako sha, ndabyemeye, ibintu by'ibigabo ndabihabura, akaburiye ntawe uzongera kujya ava iwabo atakamba. Bobo ati ni umwana wo kwa fandi sha, ijire ya papa nayo sha. Ni ukuri wajire nzakugurira agacupa, ariko papa mbonye nyambaye ehehe ko nta kibazo kanitaye. Iwanjye cyane iwanjye.